mana mu izina rya Yesu Kristo ha dostance pe odesti ntarajya kure rero nagira ngo nze gusobanura iri jambo Yuda gatoya noneho ngo he message ya mu izina rya Yesu Kristo amen uwavuganye nayo uwe imana yavuzeho ngo avuyemo n'utaravuganye nayo nawe yaragejejemo ngo uwanyima nabagezemo Mana y'imbaraga nyinshi kandi mana y'ubutware bwose n'ubushobozi wowe uriho wahoze uzahora iteka ryose kandi uvuga bikaba wategeka bigakomera izina ryawe nirihimbazwe mu izina rya Yesu Kristo iyo mvuze ngo mana ya Abrahamu bamvuze Imana ihamagara navuga ngo mana ya Isaka nkavuga Imana isoza amasezerano navuga ngo mana ya Yakobo bamvuze kuri Imana ya Isirayeli wowe uhindura umuntu kamuvana hano kamugira ubwoko bwawe izina rya urihimbazwe turagushimiye rero kubwo uyu mwanya mwiza tugize kuba imbere y'amaso yawe turasenze kugira ngo uze ubane natwe muri iri jambo ryawe kugira ngo uriherekeshe imirimo n'ibitangaza kandi buri wese ugiye gutega amatwi ijambo ryawe uyu mwanya reka rimugireho imbaraga uriherekeshe imirimo n'ibitangaza warurushye warucogoye warurwaye warubabaye umuntu wese abone igisubizo mu ijambo ryawe kuko ijambo ryawe ni umuti ijambo ryawe ni inyundo ijambo ryawe ni inkota ikebera mu giyombe ijambo ryawe nibyo kurya ni umutsima utera imbaraga reka nuwari waraguye yongera byuke kubwo ijambo ryawe turagushimiye rero kuko Imana iva gusenga kwacu icyubaro cy'ubukire mu izina rya Yesu Kristo amen Imana ibaho umugisha cyane mwebwe tugiye kubana muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana nkuko bisanzwe rero ni Rizinde Eric Imana iduhane umugisha tudatinze reka dusome ijambo ry'Imana ariko kandi ntago twabara kubanza kwifuriza umugisha w'Imana kugirirwa neza n'Imana kuboko kwiza kw'Imana kubane na buri muntu wese kuboko kwiza kw'Imana kube ku bugingo bwanyu rero reka dusome ijambo ry'Imana rusanze mu rwandiko intumwa Paulo yandikiye abaroma ni bice byaho bitatu turasoma numuronko wa mbere ndetse nuwa kabiri hari umutwe wa magambo uvuze ngo amahirwe abayuda barusha abandi noneho muronko wa mbere uvuze ngo abayuda barusha abandi iki cyangwa se gukebwa kumaze iki uvuze ngo abayuda babarusha muri byose babarusha mu buryo bwose irya mbere nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana amen niri jambo nshaka kukuganiriza numva navuga ko ari message Imana impaye kuguhereza ari message Imana impaye kugira ngo uvugane nawe muri uyu mwanya ndumva atari inyigisho cyane ntabwo ari inyigisho cyane ahubwo ni message y'Imana yo kugira ngo Imana yongere kukwibutsa wowe wizeye wowe wamenye Imana wowe wizeye Kristo ko hari amahirwe cyangwa se hari agaciro urusha abandi nubwo ushobora kuba harabubona mu magambo agaragara wenda ushobora kubona ukabona hari abakuruta cyangwa ibyo bakurusha hari abagusumba cyangwa se ibyo bagusumbije ariko nagira ngo utangarize kuko hari amahirwe abayuda barusha abandi ntarajya kure rero nagira ngo nze gusobanura iri jambo Yuda gatoya noneho ngo he message yawe mu izina rya Yesu Kristo amen Imana rero nibaho umugisha dusomye nyine iri jambo muri iki gitabo n'urwandiko Paulo yandikiye abaroma nibice byaho bitatu uzakurikire uyu mutwe w'amagambo uravuze ngo hari amahirwe abayuda barusha abandi biravuze ngo arabaza ngo abaroma barimo barabaza Paulo baramubaza bati none abayuda barusha abandi iki cyangwa se gukebwa kumaze iki biravuze ngo arabasubije arabwira ngo abayuda barusha muri byose irya mbere nuko babikijwe ibyavuzwe n'Imana Imana ishimwe cyane mu yandi magambo ashatse kugaragaza kuko uyu muntu bitsi byavuzwe n'Imana twavuga ko wenda ari ikigega cy'Imana n'ahantu Imana ibika ibintu byayo none rero agaciro uyu muntu arusha abandi naho yagaragara nk'aho adafatika mu buryo bugaragara turebesheje amaso yacu y'umubiri ariko afite agaciro gakomeye kuko abitse ibyavuzwe n'Imana gatoya reka nze hano gato mu isi iyo uzarebe mu bijyanye n'imyubakire amazu yose ashobora kuba meza ashobora kuba yubatse ahantu ndetse muri karitsiye imwe ariko hagira nk'umuntu utegura proje
ya banke ukabona afashe inzu imwe iyo amaze kwinjiramo konforoforo gusa amaze kubikamo iri ya konforoforo cyangwa se uramutamenwa bikamwe amafaranga umaze kugeramo iyi nzu hahita haza abantu bafite imbunda baje kuyirinda ntabwo iyi nzu ubwayo ari ihamagara baza kuyirinda ahubwo iza kurindwa kubera icyo bayibitsemo ntabwo iyi nzu ihamagara abarinzi ahubwo uwateguye ino projet ahita azana uburinzi buza kurinda ino nzu usanga nawe ntabwo ari uko yimutse aho yari ituye nta nubwo ari uko ibaye ndende nta n'ikindi gikozweho ahubwo ibitse biyesha agaciro gatuma ishobora kurindwa itari kurindwa Imana ishimwe cyane noneho rero nagira ngo uvane aho ngaho none wowe wavuganye n'Imana Imana ikagira ijambo kuvugaho hari amahirwe urusha abandi kuko wowe ntabwo ukirinzwe n'izo mbaraga tubonyeza hano mwisi kuko aba barindi si barindi by'isi basinzira banapfa kuko ni abantu bambaye inyama n'amaraso twese murabizi ko byashoboka ariko wowe urinzwe n'uburinzi butagaragara abantu batabonesha amaso y'umubiri ariko bwo budashobora gusinzira budashobora kwibagirwa budashobora kuza kugira umuntu warica muri humi wabaca muri humye ngo agire icyo gutwara kubera iki ubitse umutungo w'Imana iyo umaze kubika iby'Imana Nuzasoma igitabo cya Yeremiya gice cyaho cya mbere murongo wa 11 niho Imana yabaje Yeremiya namubwira ngo Yeremiya we uruziki aravanga ndimo ndareba inkoni y'umurinzi Imana yamubwira ngo waroye neza uko nge ndinda ijambo ryanjye haleluya kugira ngo ndisohoze ntabwo rero Imana irinze ijambo ntiririndira ku ruhande rw'uwo yarivuzeho ahubwo ubwo egare kuyu umuntu wamaze kuvugaho ni Imana Imana ishimwe cyane Imana irazi karinda rya jambo kugira ngo izarisohoze ko ntabwo yarisohoze udahari aka kanya bigaragara ko nuwagaragara nk'ukurwanya ntabwo ari wowe akikurwana nawe ahubwo arimo ararwana n'Imana kuko wowe urinzwe n'Imana ifite icyo yakuvuzeho Imana ishimwe uzabirebe nko muri Zaburi ya 125 yaravuze ngo abantu biringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa ahubwo uho ruhamye iteka ryose aravuga nk'uko imisozi igose i Yerusalemu niko uwiteka agose abantu be uhereye none ukageza iteka ryose nyemerera wumvaga kandi niba Imana ikugose Haleluya niba Imana ikugose nubwo wabona uri guca ahantu hagaragara nk'agoye cyangwa haruhanije mu buryo bufatika nagira ngo utangarize iri tangazo amagambo y'abantu bose buzuye isi baje bakavugira icyarimwe bakavuga ngo urapfa Imana bakanabivugira muri mikorofone bavuga cyane ariko Imana yo ikazi kavuga gato ikakongora kavuga ngo rata mwana wanjye urabaho iri jambo rimwe ry'Imana ryavuguruza Donetai amagambo yose abantu bavuze kuko ayo magambo nayo abantu ariko Imana iravuga bikaba amagambo y'abantu ntago bavuga ngo bibe amagambo y'abantu n'ubushyira mu iteganya gihe ariko Imana iravuga bikaba yategeka bigakomera hejuru rero y'ibikurwanya ureba nari nkuzaniye message kubwira ngo Imana irinzi icyo yavuze uzasome Yesaya 43 yaramubwiye ngo Uwiteka wakuremye wowe Yakobo uyu yaremwe ari Yakobo ariko nka kubumba wa Isiraheli imaze kumurema imubumbamo Isiraheli ariko bwoko bw'Imana bango ntabwo kiswe Yakobo ahubwo mu Isiraheli uzasoma mu itangiriro uzarebe bice byaho 32:25 aho yakiranye na marayika ubu Yakobo bumuvaho iramubwira ngo ntabwo uzongera kwitwa Yakobo ahubwo mu Isiraheli ubwo nguva ngo nkambuye rya zina ry'uburiganya ahubwo mu bwoko bwanjye Imana ishimwe cyane noneho rero nagira ngo nkwibutse kuko nawe ukimara kwiza era Kristo ukaba uri mu bari abantu bubaha Imana ntabwo kiri Yakobo ntabwo kiri mu muryango w'iwanyu nubwo bahakubara mu buryo bwisi ariko wabaye umwana w'Imana urubwoko bw'Imana Imana ishimwe cyane iramubwira ngo rero ngewe waguhamagaye ndakubwiye ngo witinya kuko nagucunguye ngo hamagara mu izina ryawe uruwanje iramubwira ngo naho wanyura mu mazi ntabwo azagutembana nuca mu migezi nzaba ndi kumwe nawe urumva iryo jambo Imana ivuze naho imigezi yazikanyeganyeza ya kunyaganyaza ariko yagusiga uhagaze naha amazi yazasurirana ntacyo yagutwa kuko Imana irinze ijambo rya iramubwira ngo nuca no mu muriro ntabwo uzashya kuko njye uwite nzakuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo nkubwire ngo ndagutabaye umva naha umuriro wakwaka naha abantu bavuga hejuru y'amagambo y'abantu hari ikimana yavuze kandi aya magambo ntabwo yahindura ikimana yavuze ikikureba wowe ni ukuhagarara neza mu kimana yavuze
Mani shimwe cyane. None nsobanure gatoya kuri uyu Yuda kuki Paulo atavugiye rimwe uyu muryango wa Israeli akavuga ngo haramahirwa abayuda barusha abandi. Ariko ngira ngo nkubwire. Kuko nzo maziminsi tubona dufite abantu benshi bagerageza gushaka kutatuma abantu bamenya Imana bitewe no gutunga inyugute ariko nta mwuka w'Imana bafite. Nkwibutse Israeli na magambo bwayo yonyine abiri avuga Israeli bivuze ubwoko, Eli bivuze Imana. Wibuke neza Yesu ari ku musaraba yaravuze ngo Eli bakitan bivuga ngo mana yanjye eri bivuze imana yusira bivuze ubwoko uje usoma kandi ugire n'umwanya wigiye cyo kubana n'Imana Imana ishimwe cyane kugira ngo Imana igusobanurire utazayobwa n'abantu bashaka kukuyobya Imana ishimwe cyane rero ndagira nkubwire uzasoma itangiriro mu bice byaho ni 49 Yakobo agiye gusaza ahamagara abana be akababwira ngo bana banye nimuze mbabwire bizababaho mu minsi ya kera ategura ya magambo ngo yagira Ruben aramubwira ngo Ruben ni yanjye uri imbaraga zanjye niyo gushobora kubyara kwanjye kwatangiriyeho urushaho icyubahiro urushaho gukomera arambwira ngo ariko ntabwo uzabona ubutware muri bene so kuko uri iryamo yanjye niwe wandije uburiri bwaso ngo Rubeni yarakoze icyaha buri icyaha gisazishwa no kukihana naho naho wakimarana iminsi n'imyaka myinshi ntabwo byagikuraho naho wakiririmbiraho ukabwiriza ugakora iki ariko utakihariye nticyavaho ngo arambwira ngo ntabwo uzabona ubutware muri bene so byari bisanzwe yuko umwana w'imfura muri Israeli ariwe wagombaga guhabwa umugabane wa gakondo mu gihe se ashaje cyangwa se yaba umwami akaba ari umusimbura ku ngoma ariko kubw'icyaha yakoze ariko nari nkubwira ngo haramahirwa urusha abandi ushobora kubugaragara nkawe uri mugufi cyangwa se utaranize cyane ariko icy'Imana yakuvuzeho kizatuma udepasa kizatuma utambuka kizakugeza kure Imana ishimwe Alleluya. Rubeni rero ngabura umugabane. Bibiliya avuga ngo kandi ageze kuwo bita Simeoni na Lewi bari bazikaba abana bombe wenda aribo bagiye kubwirwa ijambo ryiza. Basanga nabo ngo bakoze ikosa rikomeye. Muzasoma igitabo cyitangira ibice bya 34. Buriya Yakobo yabyaye abana bageze kuri 12 b'abahungu ariko hari n'abandi bakobwa yabyaye batabazwe. Icyo gitabo kiravuze ngo kuri icyo muri icyo gice haravuze ngo nuko rero Bibiliya ravuze ngo akokanya umukobwa bita Dina Yakobo yabyaranye na ntabwo abarwa mu bandi bana ariko uyu mukobwa kuko icyo gihe abakobwa ntibabarwaga turashimira Yesu waje uyu munsi akaba ntakitwa ivangura rigihari ari abakobwa ari abahungu twese tukabarwa kimwe mu maso y'Imana Imana ishimwe Bibiliya yavuze ngo rero ngo uyu mukobwa agiye mu bahivi abahivi bamubonye umuhungu bitasheke mu mwene Hamura aramukunda aramukinda amufata ku ngufu bibabaza Abisiraheli cyaraziraga ko mu Bisiraheli hari umukobwa wabo baba maraya cyangwa se wakora icyo kintu wagenda nijoro Imana idufashe ariko kandi kuko se uwo muhungu yari umwami arambwira ati tugende tujye ku Israheli tubasaba uyu mukobwa ikintu cyose bazaduca inkwano yose baduca twayitanga biravango nuko uyu Simeoni na Levi bava mu rwuri baza kumva amakuru ya bazanye abahivi ngo bahageze babahenda ubwenge barababwira ngo nta nkwano yindi twabaca icyakora icyo tubemereye umukobwa wacu tuzamuha ariko mugende mukebwe mumere nkatwe ngo ariko ari uburyo bwo kubabeshya minsi wa gatatu bose bakebwa abagabo b'abahivi ngo bajyeho bafite inkota Nibiri yavuze ngo barabatemagura ndetse na wa muhungu w'umukwe baramutema n'inka zabo bakazitema batari buzirye. Biravangwa Yakobo arababwira ngo Simeoni na Lewi namwe muri abavandimwe ariko uburakari bwanyu buvumwe inkota zanyu zari nyarugomo. Bibiliya yavuze ngo ako kanya arababwira ngo cyakora nzabagabanya mu Bisirayeli ageze kuri Yuda aricyo cyari kinzanye kuguha message yawe. Mani shimwe arababwira ngo ariko Yuda we urazamutse arababwira ngo kuboko kwawe kuzaba ku ijosi ry'umwanzi wawe arababwira ngo bene so bazagushima kandi uzaguhagurukira wese azagwa ari wa wazizi iri jamba hawe bize ngo kuboko kwa Yuda kuzatuma ikimurwanya cyose kizafa kubwo isezerano yahawe Mani shimwe cyane ngamare kumubwira ngo cyaramwanga ngo kandi dore inkoni y'ubwami cyangwa si inkoni y'ubutware iri mu maguru yawe nta uzayikuramo kerekanyirayo naza arumva ngo ndimo ndamubona zaza amahanga yose azamwumvira uyu wavugaga rero ninde ni Kristo Yesu Mani shimwe amaze kuvuga aya magambo arabanga ndabona ziritse cyane kindogobe kumuzabi umva kuva mwitangiriro nagira ngo manze mwibutse ntararenga hanga Imana ivugana na Yakobo niyivugana na Yesaya niyivugana nawe uyu munsi hatazagira kukubwira ngo hari Imana y'abanyarwanda ngo ni Imana y'Isiraheli ngo ni Imana kuko igitabo Yakobo yanditsemo ni ukuri kw'Imana nanjye nicyo nanditsemo igitabo cy'Imana cy'ubugingo ni kimwe cy'indangamimerere y'Imana aho yanditse nawe niho wanditse ntabwo Imana arebyiri Imana nimwe Imana ikumere umugisha cyane
Bibiri vuze iki rero nihuse cyane ngo ako kanya uzasoma mu gitabo cy'Itacyo cy'ibyahishura Yohana nihuse byahishura Yohana nuhasoma uzasanga mu cyo bitanu arava ngo nuko municaye kuri ya ntebe ifite igitabo mu ntoki gifata n'ishimenyetso bingahe birindwi by'ubushishi cyanditseho imbere n'inyuma ngo nuko mbona umwe mu bakuru arangurura arava ngo ninde wo mwijuru cyangwa wo mwisi wabumbura icyo gitabo habura n'umwe wakibumbura ngo mu gihe barira iki gitabo cyari kimaze imyaka 400 mu biganza by'Imana ibizi byarananiwe abakuru barananiwe abamareka barananiwe abaserafi barananiwe ngo ariko Yesu amara kubona ko umuntu agiye gupfa nkuko nawe warupfuye Pawulo yavuze neza ngo twese twari dupfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu ariko Yesu haleluya dafashijwe bibiri vuze iki iravangwa ko kanya Yohana atangiye kurira abonye uburyo abantu bagiye gupfa ngo yumve ijwi ry'urangura rimwe aramubwira ngo Yohana we wirira Yohana ati kuki ntarira baramubwira ngo intare yo mu muryango wa Yuda ni gishitsi cya Dawidi urumva ya ntare yo mu muryango wa Yuda kuva mu itangiriro bigeze kwa Yohana ari Patimo Imana ishimwe ntare yo mu muryango wa Yuda iranesheje kugira ngo abumbure icyo gitabo amene ibimenyetso bifatanije Yesu abaraje yemera kumena ibyo bimenyetso ako kanya kimara kubimena ahita avuga ngo niyemeye kwikorera imitwaro yabo inkoni bari gukutwa nazikubitwa ibitutsi bari gutukwa n'injyu bitutswe agasuzugura gusuzugura na gasuzuguye ako kanya Yohana yandika rero ubutumwa bwiza igice cya mbere muzasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kubanza na Yohana igice cya mbere ageze ku 12 niho yavuze ngo icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana muntu wa 13 aravuga ngo nibabyawe n'ubushake bw'amaraso aya ngaya tuva cyangwa n'ubushake bw'umubiri oya cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana akakanya uri umwisirayeli ntakirikuraho ntakibigabanya hari tosta uzasome mu rwandiko Paulo yandika abaefeso igice cyawo cya 2:19 yaravuze ngo mwese muri ab'Imana mubiheshejwe no kwizera Kristo Yesu kuko mwese muri abo mu nzu y'Imana ageze mu Rwanda kandi cy'abanyagalati bice 3:26 yaravuze ngo mwese muri ab'Imana mumeshejwe no kwizera Kristo Yesu kuko ababatirijwe muri Kristo Yesu mwese mwambaye Kristo Yesu aravuga ngo kubwibyo ntakiriho mu Yuda n'umugiriki ntakirimbata n'umudendeza ntakiriho umugore n'umugabo kuko mwese abizeye Kristo mwambaye Kristo Yesu aravuga ngo kubwibyo rero muri Abrahamu mubiheshejwe n'ibyasezeranijwe narinje kukubwira iki rero Imana ishimwe akakanya ushobora kuba uri mu nzira zigoye ushobora guca mu bintu biruhije ushobora guca muri aya mazi ushobora guca muri uyu muriro ushobora guca mu nzira rimwe na rimwe waca mu bibazo ubona ko hari byanze ariko nje kukubwira iyi message Imana irinzi icyo yavuze ku buzima bwawe Imana irinzi icyo yakuvuzeho amagambo y'abantu ntabwo azagihindura reka nkubwire haleluya Dawidi yavuze muri Zaburi ya 36:6 aravuga ngo naho ya agira uburakari bwayo nubwo akanya gato aravuga ngo ariko urukundo rwayo ruzana ubugingo aravuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro bwaca mu gitondo hadone pekosti impundu zikavuga reka ngutangarize harije abantu bakubwira ngo byakuyobeye harije bakubwira ngo byaguca harije abantu banakwereka imyaka rimwe na rimwe bakakubwira ngo reba abandi baragutambuza ariko iyi Imana yigukerereje iragutegera humura ayaya humura nje kukuzana message kubwira ngo Imana irinzi icyo yavuze naho waba uri mu burwayi abantu bakubwira ngo ntabwo uzabaho Dawidi niwe yajyaga agera akababwira ngo umva ntabwo niteye ko Sawuli ari kundwanya ntabwo niteye ko ari kumpigana n'ingabo ndabizi neza Uwiteka niwe mungeri wanjye ntabwo nzakena banga ndyamisha mu cyanya cy'ubwatsi anjyana iruhande rw'amazi adasuma asubiza itenye mu bugingo bwanjye nubwo abantu bakubwira ngo waraguye oya aka kanya wabyuka babwira ngo we byara umva byakwemera asubiza intege mu bugingo bwanjye anyobora inzira yo gukiranuka haleluya akababwira ngo umva kubw'ibyo rero naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ntabwo nzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe bangwe ishimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumurije bangwe unseza amavuta mu mutwe igikombe cyanjye kiraseseka bangwe n'ukuri kugirirwa neza n'imbabazi by'Uwiteka bizanyoma iminsi yose ngiriho hayiwe nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose nje kukubwira ngo komera yo kubwira ngo humura ntabwo Imana ihindurwa n'ibi ntabwo ibi bihe bikoze ku Mana oya ntabwo Imana ihindura ibihe ntabwo ibi bihindura Imana ntabwo Imana inanizwa n'ibihe ahubwo Imana inaniza ibi ntabwo Imana the star
abantu benshi baje batwemerera inkunga barakubwira ngo nukuri tukuri inyuma urumva tukuri inyuma bavuze ngo nugera mu bibazo tukuri inyuma nugera mu bibazo bazasubirayo kuko ibibazo bazikura nabyo imbere ariko shimira imana haleluya ntabwo itanga inkunga y'inyuma ikwemereye inkunga irakubwira ngo nzakugenda imbere adaringaniye haleluya baringaniza humura humura ayo ni amagambo y'abantu imana ifite icyo yavuze imana irinze icyo yavuze nibo ngo ndakubeshya uzasoma igitabo cya kabiri cy'abami ibice bitandatu reba ukuntu Herisa bamugoteye dotari ntabwo njye mu mateka y'ukuntu yajyaga kuzana amakuru muri Siriya ariko muri Siriya ariko reba nawe bamugose ngo mu gitondo umugaragu wasohotse agira ngo biracitse aramubwira ati databuja turapfuye birarangiye aramubwira ati humura erega twebwe twavuganye n'Imana erega twebwe tugendana n'Imana erega twebwe Imana ibana natwe ingabo zitugose ni nyinshi kuruta ziriya aravuga ati ko ntazibona buriya abantu batari mu mwuka ntibabibona niyo mpamvu batazi amahirwe abayuda barusha abandi twebwe haletostifo twebwe abageze muri Kristo Yesu Imana ishimwe reka nkubwire tumeze nk'abantu ba betone bari muri beto hagati kugira ngo tugereho biragusaba kubanza guca kuri Kristo rero ntabwo uza kumushobora ko nta cyane Yesu gihari turi muri Kristo mw'imbere mu yandi magambo turi nka ya mafaranga ari muri konforoforo nabanje kukubwira kugira ngo uyagereho biragusaba kuza kubanza guturitsa konforoforo guce kubarinzi natwe rero turi muri Kristo twavuganye nayo Imana ivugana natwe Imana igendana natwe nje kukubwira ngo humura haleluya ibibazo byawe byose Imana irabizi kandi cy'Imana irinze nico yavuze ku buzima bwawe kubera ku Imana itabikoze yagaragara nk'umubeshyi kandi ntabwo Imana yabona umwanya wo kubeshya nawe ibuka Imana yakubeshya ngo uzayifashe iki ngo ariko Elisa amaze kumubwira gutyo ngabona uyu mugaragu ntari kubyumva niho yamubutsenge aravuga ngo uwiteka we kora ku maso y'uyu mugaragu arebe ndashaka ku Imana ndagusabira ndakwingingira Imana nigukore ku maso wishurirwe imbaraga zikurinze naho ibyo abantu bavuga byo bizarangira ariko icyo Imana irinze ntabwo kizahera Imana ishimwe cyane iravuze ngo ako kanya ngo amaze kubona ngabona ngo umusozi muremure uriho amagare n'amafarashi by'umuriro bishinzwe kurinda Elisa ngo arabibona bwa ngo dusoke nkwereke umuntu yasotse arabwa ngo mwashakagane twashakaga Elisa arabwa ngo Elisa ntabwo ari hano mwari mu gihe dutanabwa uyu si wo mudugudu iyi Imana yavuganye nawe iyo byibyaguhigaga kandi nawe ukayobora ibyo uceneye ku buzima bwawe narinje kukubwira ngo komera naje kukubwira ngo humura naje kukubwira ngo tuza kuko iyo mba kuba iyi message nyiguhe nyikonfirimira hano ku nyanja itukura mu gitabo cyo kuva bice 14 reba nawe aba bantu bahagurutse muri Egiputa bagiye Kanani bageze ahangaha babambye amahemi pilote hagati y'imigirono n'inyanja itukura nta nzira n'imwe ihari inyuma aho bagasubiye hahagaze ingabo za Farawo ariko mu gihe batangiye kwibaza babwira Mose bati ibi nibyo twakubwiraga ko ibyiza ariko twapfira mu butayu mwibutse ko ahantu ubona urupfu Imana ihabona ubuzima mwibutse ko ahantu ubona ko birangiye Imana ihabona gutangira mwibutse ko ahantu ubona ko byacitse Imana ihabona guteranya mwibutse ko ahantu ubona ko ntanzira Imana haleluya bavuze aya magambo Bibiliya iravuze ngo ako kanya haleluya ngo Mose atakiye Imana Imana iramubwira ngo Mose niki cyatumye ntakira ko njye navuganye nawe kandi nkabagurutse navuze bwira bisire bakomeze bagende mu by'ukuri aho bajya ntanzira ihari ariko iki Imana yavuze gicinzira aho zitari aho bajya nta buryo buhari ariko iki Imana yavuze gitanga uburyo aho bajya nta nzira wahabona ariko kuko Imana yavuganye nawe na Mose ntabwo aziko ino nkona afite irimo kaburimbo ariko mu buryo bw'Imana gwe yavuze ngo iyi nkoni ihagurukane izavamo umuhanda iyo yavuze ngo kugenda Imana izakugenda haleluya izakugenda imbere izatanganya hadatunganye izari turi bimeze nk'imisozi izakura inzitizi zose nukuri ndagutangariza iyi message yacu uzagerayo nukuri ndagutangariza urwo rugo uzarwicaramo nukuri ndagutangariza ibyo Imana yavuze ko kazu uzakicaramo nukuri ndagutangariza aya mashuri uzayi nukuri ndagutangariza amahanga yakubwiye uzayagenda ibyakwitambika byose Imana ikuri imbere tolesta izabyigizayo kuko ari Imana ishobora byose Bibiliya yavuze ngo arambuye inkoni hejuru y'amazi amazi atagira ubwenge nayatega amatwi aravuga ngo uyu we ntabwo ari umuntu ahubwo yavuganye n'Imana biravuga ngo amazi yigabanyamo kabiri iburyo n'ibumoso habone ku rukuta rwa beto rw'amazi nibwo bwa mbere amazi yavuze biravuza ngo kandi ubutaka bwaremeye mu bwaremwe mu mazi kuva isi yaremwa bwazamutse bwumutse wagira ngo bucanye hizo imyaka nk'icumi ngo kandi nta dodani yari mu ruhande ngo bakinjiramo Imana ishimwe haleluya oh bakinjiramo ngo ako kanya
ngabanyagiputa nabo bashaka kubakurikira nababwiye ngo hari amahirwe abizera barusha abatarayizera hari amahirwe abakristo barusha abapagani ndagira ngo nyemerere ubukristo ubwumve nk'ikintu cy'agaciro bwumve nk'ikintu kidasanzwe bihagararemo neza iyi message uyibemo ibikurwanya bizagusiga uhagaze nihuse biravuga ngo nabanyagiputa barabakurikira ngo ariko nubwo atariko biri ivuga ariko mba barinyumve neza uko nge bitekereje nuko myumvishe muri aka kanya ni guhabwa message imana irahindukira ibwira abanyagiputa ngo mwebwe mugiye hehe baravuga ngo natwe turagiye ngo turabona ari inzira ndavuga ngo iyi nzira kiciwe ni ijambo navuze mwebwe hari cyo navuganye namwe batariko turabona ari ukugera ngo imana ihita kwiragendeya mu nziga zabira zicomora buriya impamvu bitagufashe erega satani ntagutera ubwoba ubundi se nuko yakubabariye se ni imbabazi yakugiriye no kuba uyu munsi waramutse ntabwo ari uko yakubabariye nta mpuhwe yakugiriye ahubwo iyera ishobora byose iri mu ruhande rwacu mubisha wacu yaba nde eh noneho biravuze ngo bari kubakurikira nkuko bagendaga bagenda bavuga ati uyu ni imana kabisa ngo ari ku mwisirari wanyuma avanye mwakaguru uwavuganye nayo uwo imana yavuzeho ngo avuyemo n'utaravuganye nayo nawe yaragejejemo ngo uwanyuma nabagezemo ngo imana ibwira Mose ngo ngira uhindukire icyo navuze nkwere icyo gikora ngo arambuye ukuboko hejuru y'inyanja ngo inyanja isubirana guhorera kwayo ngo ako kamwanya haleluya ifarashi nuwo yari ihetse igare byose biroha mu nyanja nanjye ndatangaza iri tangazo ibikurwanya nubwo bihari ijambo imana yakuvuzeho isezerano ry'imana ari kuri wowe rigiye kubiroha mu nyanja rigiye kubiroha mu muriro bigiye kubiritagura bigiye kubimenagura kugira ngo imana igaragaze imbaraga zayo rero nanjye kukubwira ngo hari amahirwe abayuda barusha abandi nusoma zaburi ya 25:3 yaravuze ngo siko bizaba muba mutegereza nta uzakorwa n'isoni kuki kereka abantu bava mu isezerano nta mpamvu rero nimba dutegereje uyu utegereje n'uwo mwavuganye munategereza umuntu afitanye gahunda wowe wavuganye nayo abantu nibavuga amagambo ntibazakureka imana yavuze abantu nibakurwanye ntibazashobora kunesha imana abantu nibaguhagurukire imana iracyaha intumye kukubwira ngo komera shikama naho isi yose yaterana ikavugira rimwe ngo urapfa ijwi ry'imana ritoya rivuganye nawe ngo urabaho riratesha agaciro aya magambo je kukubwira ngo abavuga ngo urasenyuka imana yo mu ijuru yavuze ngo niyirwubatse akabura yagendanye nawe hagara rushikame amagambo y'abantu ntazarusenya je kukubwira ngo aka kazi nubwo bakurwanya imana yavuganye na uzakicaramo babishaka batabishaka reka nkubwire ngo uzagenda ugeraho imana yavuze ababyemera batabyemera imana ni guha umugisha hari amahirwe abayuda barusha abandi nuko babikijwe ibyavuzwe n'imana mu yandi magambo ni stoke ni kigega cy'imana ibyo wifite bizatuma ubaho abantu batabishaka imana ikumpere umugisha cyane mu izina rya Yesu Kristo amen reka ngusengere kugira ngo imana ikomeze ibane nawe kandi gukomeze uhumure imana iracyakora mana mu izina rya Yesu Kristo ha dostance pe odesti haleluya Yesu turagushimiye wemeye kujya ku musaraba kugira ngo abari bapfuye bazize ibyaha n'ibicumuro duhabwe agakiza wemeye gupfurupfuru birubabaje kugira ngo abantu bari bapfuye babone ubugingo nanjye ndasengera uyu wese ubitse ijambo ryawe uyu wavuzweho ni jamu cintege amwereka ko birabira biyoberanye bikomeye ariko ndasenze mu izina rya Yesu ntesheje agacira aya majwi ibimubwira ko atazatera intambwe bimubwira ko atazadepasa bimubwira ko atazatera pas oya ibyo ndabyaza Dawidi yaravuze ngo ntabwo nzapfa nzarama kugira ngo maze ntekereza abantu imirimo witeka yakoze uyu nawe uzayasohoza kugira ngo avuge imirimo yawe icyubahiro ni cyawe gaho ganze utegeke ndwanije satani ndwanije imbaraga zose z'umwanzi ku buzima bwa buri wese icyora kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane yaravuze ngo muhabwe umugisha mu buryo bwose njya nkunda kubabwira ngo uwashaka ko twavugana wenda tukaganira na muha nomero yanjye nomero nkoresha kuri WhatsApp ni 0 7 2 8 5 6 5 3 0 7 2 8 5 6 5 3 Imana iguhe umugisha iyo nkoresha MTN nayo ni 0 7 8 6 5 6 5 3 Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane kandi muhabwe umugisha amen. Let's say in studios.